Hello guys, friends and family, Eshadai's family forever and ever, amen. Sorry, baby. Dore bahariya. Do. Apada mureke tubyinira umwana. Tugira gutya. Hello guys, tugira gutya bubu. Hello guys, friends and family, twizere ko mumeze neza, mushima Imana. Murabizi ko ubu ngubu turi kwizihiza birthday ya muri batsu yaravutse ejo, still now turacyari kwizihiza. Mukanya ngiye kumugurira keke muri yarize, muri mukanya amaze kwikubita hasi none dolari kurira. Ubu turabigenza gute kugira ngo yishime guys? Ubu ngubu rero tugiye kumugurira keke, tugiye kumugurira utuntu twiza kugira ngo yishime, sibyo? Tugiye kukugurira utuntu twiza kugira ngo yishime. Ngaho gira gutya, bye bye, turasubira mu kanya. Nusemuri kutari kwishima kandi ari anniversary yawe. So guys, rero muri after anniversary, impamvu nandi kuvuga tugama twishana kugira ngo aceceke, yaranze guceceka, yikubise hasi mu kanya, yararimo arakubagana ariko ameze neza. So guys, abantu mwese mwifurize muri anniversary nziza, abantu mwese mwabwiye papa muri congratulations, turabashimiye. Namuri rero mwifurize anniversary. Kandi guys, ndabinginze mukore subscribe, mujye mutureba. Sorry bubu, dore bahariya. Gira gutya. Hello abasheri. Urumva? Mukore subscribe, mukore share. Guys, turabakeneye, dukeneye support yanyu. So rero ubu ngubu nuko nari mbanje kuvuga ati reka mbasuhuzeho, and then twite tugenda. Ndashaka kujya kumukoreshereza agakeke, nkagure nyine utuntu ducya bitari bya danje, ariko byibura nkamuririmbira. Ejo keke twarazimuguriye, yaraziriye, yarazisize, inzu yose igira, twaguze keke inzu yose igira amabyi arayanduza. Ariko still n'ubu ngubu turaza kugura iyindi kugira ngo yishime. None uri kurira ibiki? Uyu munsi ko bagomba kubona umwana ejure umwaka umwe. None se kurira kandi wakuze bubu. Umukobwa w'umwaka umwe arira. Ntago umukobwa w'umwaka umwe arira. Reka. Wikwisebya imbere y'abantu. Abantu bose barakureba. Wikwisebya rero. Ndabeshya bubu, ntago mbeshya. Wako mana yanjye. Rero guys, ngaho tubasezere. Bye. Gira gutya. Bye. Turaza gusubira twishimye turi kurya keke. Ubu ngubu ntago bikunze. Hano rero ndimo ndamubyinira kugira ndebe ko yareka gukomeza kurira. Hano rero nari mvuye guhaha, nari mvuye kumugurira utuntu ndi bukoreshe kugira ngo byibura abone ko yishimye nyine. Buriya umuntu iyo yakoze anniversary, nubwo utakora ikintu cya danje ngo ukoresha amafaranga menshi, cyangwa ngo nyine ukora ibintu nyine bigusaba ubushobozi bwinshi, ariko n'iby'ubwo bushobozi buke ukabikora nabyo nyine. Iyo ubikoreye umuntu arabishima, ubikoreye umwana muto arishima. Wenda nyine urimo urakora memories, igihe kimwe azabibona nyine akabona ko nyine mutaviremo aho ngaho. Nk'ubu muri nakora akabona ino video, azavuga ngo mama umwaka umwe yankoreye anniversary, nubwo atakoresheje amafaranga menshi ariko ibyo yarashoboye yarabikoze. So guys, rero ntago
biba biri ngombwa ngo upanike ushaka amafaranga menshi, no. Ushobora gukora ikintu gitoya kandi kikaba cyiza. Ahangaha rero nari mvuye kumugurira utuntu, utubiswi, ibintu nyine ndi bukoreshe, akagofero. Nyine numvaga bitari ngombwa ko nkora ibintu birenze cyangwa biri bunsaba ubushobozi bwinshi. Mugurira yogati, mugurira utugifti, nyine namugurira utuntu two gukoresha muri ako kanya. Ngura keke, ndi kumwe n'abashuti banjye, nabo nabaguriye fanta. Nari kumwe na anti we Melissa, ni umushuti wanjye cyane. Abashuti banjye bakunda umwana wanjye byatari, ndabashimira. Nako ni abantu bose bakunda muri bitewe n'ukuntu nyine yitonda, ntago ajya arira, ntajya apfa kurira pe, kereka iyo afite ikindi kibazo, kereka iyo yaguye. Nka kuriya nyine nuko yari amaze kugwa nyine agakomeza akiyenza, kereka iyo yaguye cyangwa afite ibitotsi cyangwa ashonje, nta kindi kintu kibaho kijya kimuriza pe. Abantu bose barumiwe niyo wamujyana, iyo wamujyana ntakugore, ntunamugarure. Hano rero yari kumwe na Melissa, nari ndi kumwe n'undi mushuti wanjye udakunda kamera. So guys, muri kubona ukuntu byari byifashe, ntabwo twari twakoze nyine ibintu biri butugore cyangwa biri budusabe gutekereza cyane amafaranga menshi, no. Twakoze utuntu nyine turi aho ngaho turi simple. Kandi ikindi nagombaga gufata content guys, murabizi uburyo aba youtubers baragira, baravunika, bararuha. Umva akantu kose ugomba gukora content. Iyo utekereje akantu mu mutwe wawe ukora content. Iyo utekereje ikintu uhamagara abantu mukagikoraho inkuru, ikiganiro. Iyo utekereje gukora akantu ukora content. Iyo utekereje kujya gushopinga ukora content. Iyo utekereje anniversaire ukora content. Guys, akantu kose ewana ni ugukora content, kuko nicyo kintu YouTube channel nyine ugomba gutekereza. Ugatekereza uyu munsi ndaploading iki, uyu munsi ndavuga iki. Guys, abantu nyine bakoresha YouTube baratekereza, baba bagomba nyine gukora content, bakavuga ati nzashaka nde kugira ngo YouTube channel yanjye ikundwe, nzashaka nde tuganire. Mbo hano twe turi kuririmbira muri hano ino rimwe rero sasa kuyibona byabaye ibibazo nshuti zanjye. Kubona rimwe muri kubona ko twabonye na rimwe y'ubururu, kandi ubururu murabizi ko ari ubw'abahungu. Twabuze rimwe, no tugira imana tugwa kuri rimwe y'ubururu, turavuga ati aho kujya tuyibure yose, twagira aho kujya tuyibure yose twazana iyi y'ubururu. Urumva hano rero twa turi kumuririmbira, Melissa yari ari kumuririmbira, harimo indirimbo. Murabizi ko gushyiramo indirimbo hano ntabwo biba byemewe, nazimyotinze. Harimo indirimbo bari kumuririmbira, yanze kuzimya buje, mu kanya ndaza kuzizimiriza murabibona. Guys, byari byiza, nubwo abana nyine ibintu baba batabyitayeho, bataba banazi biba, ariko ibi biba ari ngombwa, biba ari ingenzi, kugira ngo byibura umwana nanakura azavuga ati yo mama disi yaranzirikanaga buri uko nyine nagiraga nuzuzaga imyaka. Rero sasa hano hari ibintu byambayeho, ariko shamba mfite umuntu hano, hari ibintu byambayeho. Mwumva angaha aka kantu murakazi ko bagaturitsa. Noneho nge sinarinzi, nibwo gambere nanjye gaturitsa, ntabwo yarenze ngo bakoresha ni hewe nyine bakaraga kigaturika. Muraza kureba ibintu byambayeho, muraseka mujye hasi. Guys, ubuturage mana yanjye, ubuturage nicyo kintu cya mbere. No gukoresha ikintu aribwo gambere ryo kugikoresha byange bikunde uraseba. Hano nabanje gufungura hariya, mparebye mbona ntabwo nyine ndi kubona icyo gukora, mpita nshaka gufungura ahandi. Murumva nshaka gufungura ahandi. Muraje muri ibintu bigiye kumbaho guys, muraseka mujye hasi. Noneho njyewe nikanze ndaseka njya hasi, ndababara, ndavuga tuku nyine navuze ati mana, uko naka kantu nagashakaga. Naho Melissa bari kumwe ngo nkihorere, mandeke ngo gupfusha amafaranga ubusa. Ngiye ndavuga ati no, ngomba kugaturitsa. Ndashyasha ndakagura, singaturikije. Muraje muri ibintu byambayeho, nagaturikije nagacuritse biri kureba hasi. No muri kubona biriya bintu turitse bigahita binyanyagira.
ngewe karebaga hasi nagaturikije binyanyagira hasi. Mana yanjye muraje murebe ahangaha mbo akanari maze gufungwa ni kakandi bacurika. Muraje murebe sasa, muraje murebe agasiri kagiye kubera hano. N'ikintu gisekeje aho kugira ngo shamana Imana igira amaboko. Aho kugira ngo ahangaha twasetse tujya hasi, twasetse turumirwa turavuga ati Mana yanjye icyo ukoze ndasebye nta kindi nkoze. Aho kugira ngo dureba byose byahise bijya hasi bijya no muri fanta. Aho kugira ngo gihagarare nyirebeshe hejuru biturikire hejuru, njye nari nakirebesheje hasi biturikira hasi ndikanga. Byanambabaje ku maguru, murabizi nyine speed biba bifite. Ntabwo nababaye cyane ariko twankubise kabisa, numva ko dukubise. Ikintu cyambabaje ni ukuntu byaturikiye hasi, n'ukuntu nari nahinze mvuga ngomba guturitsaho njyewe sinarinzi ngo turiya tuntu turaca hesha. Aka mafaranga nta nubwo ari menshi ariko nta kundi nababaye pe. Nahise mvuga ati njye ku muhanda nzana kandi mbigenze gute. Muri yanze kuzimya buje zose ndazizimiriza. Guys, mubona ko byari byiza nubwo byari ibintu by'ubushobozi bukeya. Ntago numvaga ko ndi bugurura keke runini rw'ikise ko nta n'umuntu muri twese ukunda keke. Iyi ngiyi mwibaze ko yabuze n'umuntu yirya. So guys, I hope ko ino video yabaryoheye. I hope ko byari byiza. I hope ko muri bukore like, muri ugandike muri comment, muri mukamwifuriza anniversary. Ubu ngubu disi aracyari agahinja, amaze iminsi turi kwa gatatu, amaze iminsi 3 avutse. Muri namubye ari ku cyumweru saa 6:08 z'amanywa. Amaze iminsi 2 avutse, 3 avutse. Urumva aracyari agahinja nyine, karacyari gashyashya. Hano nari muhaye aka gift agasaha namuguriye. Ikintu gisekeje rero, abana ntabwo baba bazi ngo uri kubakorera iki. Turashyo tugashyuba ariko umwana ntabazi ngo ni ibiki bijya mbere. Nta nubwo bari bukubwire ngo mama meze reka. So guys, video nahangaha irimo irarangirira. Ndabinginze kubw'imbabazi z'Imana, kubw'urukundo Imana yadukunze, ndabinginze mukore subscribe guys. Murabizi uburyo tubakunda, abantu mudukunda natwe turabakunda cyane. Ndabinginze mukore subscribe, mukore like, share, comment. Guys, ndagira ngo mbashimire iriya video ya graduation ya papa muri pe. Mwanyeretse urukundo, mwamweretse urukundo. Nibwo iriya video niyo ya mbere ifite comment nyinshi mumwifuriza, mumubwira congratulations. Guys, ndabashimira pe. Mwaramwandikiye likes nizo nyinshi. Ndabashimira. Abamwandikiye inbox, abamwandikiye hariya, turabashimira, turabakunda. Rero ndabinginze na muri mumubwire happy birthday. Murebe ino video, ndabinginze ino video ize kutwongerera aba subscribers guys. Ndashaka kuzakora ikiganiro noneho nkapfukama nkarira nkabasaba. Ntakagira umuntu utambuka adakanze ku kiganiro cyacu ngakirebe. Nukuri ndabinginze, murabizi uburyo tubakunda, murabizi uburyo tuba tuvunika kugira dushake content zibashimisha. Ntago biba byoroshye, ariko tuba tuvuga ati reka dushimishe abakunzi bacu kugira ngo basi barushirizeho nabo kudukunda. Guys, rero reka mbasezere, mugire ibihe byiza. Imana ikomeze ibiteho, mukomeze musubizwe, mukomeze mwinjire mu bihe byanyu by'ibisubizo, mukomeze mwinjire mu bihe byanyu by'umunezero byo kwishima, mukomeze mugubwe neza. Kandi turabakunda cyane twebwe, njyewe n'umuryango wanjye, njye muri namo twereka ko mudukunda, mubitwandikira, mukandika muri comment, mukatwandikira inbox. Abantu mwakoze subscribe, Imana yo mu ijuru ijye umugisha, n'abandi muzayikora Imana yo mu ijuru ibaho umugisha kandi izanabaho umugisha, kuko muba muri gusupportinga abana b'Imana. Iki gikorwa Imana yo ubwayo yaragisapotinze, namwe rero kugisupportinga turabashimiye guys. Bye, Imana ibaho umugisha, turabakunda cyane, mugire ibihe byiza.